ariko hirya hose ku mbuga nkoranyambaga. So ni abo ni abafatanyabikorwa bacu rero, baby steps ni pampa nziza cyane rero. Yankingi ngo nyuma y'amavu batanze Uganda kugera muri Uganda, CAF imaze kwemerera Amavubi ko yemerewe guhita ajya mu kibuga cya St Mary's Kitende agatangira gushota mu izamu. Ibitega Amavubi arabafite nibyo bazakomereza Uganda nigera mu kibuga ku cyumweru. Kugeza aka kahe nta gitego cyari cyajyamo, baracyarimo gushota byanze. Ajara bazire yandezire buri aho ijuru wewe hanazar nyuma mu matangazo kandi igishije jambo ry'Imana. Jambo twari turi kumwe irugende yaje gushyigikira Hassan nubwo Amavubi yaraye atsinzwe na Uganda, ariko ntacyo nayo yatanze Uganda kugira Kampala mu gihe yo yarari yari kiri Kigali. Niyo congratulations, ati congratulations Amavubi, nibyo batanze Uganda. Amavubi bageze bageze muri Uganda ngo Amavubi ngo kubagira ngo Uganda ngo bayemereye kujya St Mary's ngo batera mu izamu ngo kugeza ubu ngo ntacyari cyajyamo. Hari indi foto mbonye, ni imbuga nkoranyambaga niko bisigaye bimera. Iyo watsinzwe ntabwo baba bimeze neza, bati umutoza wabonye ifoto yazengurutse ariko yerekanye ihorere. Turacyafite match ariko mbere yuko twakomeza reka twumve.